None se ubukwe bugute njyewe ko? Uzi ko ubwiye ari umugabo wanjye wakigogiwe? Uzi ibintu ukoze? Pole, pole, njye ntabwo, none se njye nari mbizi. Reka, reka, ndekura. Urabona? Ndekura. Urampemukiye wowe. Ndekura. Urampemukiye. Ndekura man, ndekura please, ndekura please. Funga umunwa mbanze nkubwire. Ndekura. Uri umucuraguzi wewe. Hey. Uri umwicanyi, ntabwo. Mbese nicyo utakoze? Uyu Ibyo munwa navuze wawe byose ntabwo wabikoze. uzagukoraho, uyu munwa wawe uzagukoraho. Ibyo navuze byose ntabwo wabikoze. Yona, ibintu nkoreye wowe urabizi, wowe urabizi, wowe. Ndekura wa. Urabizi, uzi ukuntu umpemukiye? Nari ngize amahirwe, nari mbonye umugabo. Ha, rero sha, ese ubu ntangire nkwite chéri cyangwa bavuga gute iyo wenda abantu batarabana? Nabwo uri chéri cyangwa ni fiancé? Ni fiancé, kubera ko turi hafi kubana. Ese umuntu yahamagara nde ngo fiancé? Oya, twa tuzina nyine turyoshye. Uzi ko samara dushika mu rugo nzoza nkwita Karabo? Akarabo urabyemerewe byose. Nama Byiza. nguhamagara mu bantu ngo Karabo wanjye. Eh? Niko ubonye. Okay, uzi se buriya ikintu cyose ubonamo umuntu ukunda cyiza, izina ushaka kumwita, ntacyo biba bitwaye. Wow. Hari ukuntu nko mu Kinyamurenge uzakenera ngo umuntu ngo umwite ngo uwiwanje. Uw'iwacu. Uwiwacu cyangwa ngo niko. Niko, oya, biriya ni ibya ba papa na ba mama. Ako ka niko ni keza wa. Niko. Niko. Niko niyo. Niko wanjye. Niko ni chéri ya ba papa na ba mama. Yes, iyo niyo tugomba kuza dukoresha. Yiwo. Naho se chéri yo ni iy'abandi? Chéri ni iy'abazungu. Chéri ni iy'abazungu. Ndabitoye. Ni iyacu. Ndabitoye rero. Ariko natwe bano ba digital. Nzoza nkwita niko, Karabo wanjye niko, siko? Urafata iki se, chéri? Urabizi nawe ko. Mwana wanyweye amata. Amata. Hakuze ko namenye ko ukunda amata umunsi wa mbere gutya tukimenyana. Ndayakunda. Nahise menya ko ukunda amata. Ayo amata ni akanyabu ahubwo. Sha, amata yo nzagukamira, ntugire ikibazo kabisa, waiter. Ndayakunda cyane. Hello, umva hano, umva hano, umva hano. Buriya nko mu bukwe nta kantu ushobora kuba naribagije? Ibijyanye n'iby'ubukwe? Kuko cameraman we araje nonaha. Cameraman araje tuvugane nawe, kandi ntekereza yuko buriya abakameramani bazubahwe mu bukwe. Cyane. Tugomba gushaka cameraman ufatika. Cyane. Hari uzi se wabonye wizeye cyane? Araje, nawe tugiye kuvugana. Uriya Yona ari mu gufotora sana. Yona Agira kamera nziza. Uzi ko na ba Mbonera baje bavuye Canada akaba ariwe baha ikiraka? Ni yo, ay, Yona afite ibiraka sana. Ararenze. None nta kindi kintu ubona nibagiwe mu bukwe? Naho se ibya cake warabiteguye? Cake ya cake, urumva. Hari umugore nzi, hari umudamu uzi ugira amakeke meza. Urumva. Manini, meza, aryoshye, adekoye neza. Akanadekora se no mu bukwe? Birenze. Okay. Urumva wowe waza kumereza amafoto nkakompara n'uwo nari natekereje, tukareba. Kosi. Erega ndi gutinya kuri kureba abantu ko bari kutubona. Rekana nawe, bose bose ko Ukuntu baba bari bari kutureba. bigendera. Rekana nabo. Reba uriya mupapa n'abana be, ni byiza. Tuzagera hariya kandi urabona ko bakiri abajama, wagira ngo ni batoya. Nice. Ngaho se natwe tuzabigenza uko. Kuraje, wamukubitamwo rumbiya. Urupande rushikiriya, izi fraîcheur zigende zigushirane ngo washatswe. Oya, niko muza mugira Abanyamurenge, sha chérie. Ariko nyine hari igihe aba ubona ari nk'umuco gusa nyine, ntibivuze ngo Wapi, umuco. umuco Hari none se? n'ukenyera n'urwo rupande rutameshe, ariko None se kubera iki? Ngewe ibaze, nkikundiye wiyambariye amaji, amakanzu meza, utuntu tugezweho muri korali. Iyo ndimo nkureba muri korali, mba mvuga ati: "Wowe wambaye neza." Ariko nimara kukugeza mu rugo, urupande rumwe aha, urundi aha, urundi aha, urundi aha, niko muzamumera. Oya, nzabyambara nyine, ariko ntabwo Wenda tugiye nko gusenga gusa. Tugiye gusenga cyangwa habaye nyine nk'igitaramo runaka, nk'ibyo ngibyo. Ariko nko mu rugo, muri karitsiye, uzajya wiyambara nk'uku nguku. Siko n'amakanzu akubera? Sandi. Arakubera sana. Asante. Wabyo chérie, amandazi yose ni ayawe. None se wowe basi wariye? Ngenda nywa Fanta. Yonyine? Nkunda Fanta sana. Sadi yarambwiye ngo abahungu banywa inzoga. None ko benshi bajya ko ushobora kuzinywa, wizeye gute ko najya nywa inzoga? Ni ugukeka. Ni Si ugukeka. Bakeka, barakeka, ariko si ko kuri. Mbese ushatse kuvuga ko wambonye ukunda abandi bataza bambona? Nyine uburyo umuntu ukunda, ntabwo ugomba kumva ibyo abandi bavuga. Ugomba kumenya wowe ugiye wegereye umuntu mukavugana, cyangwa se nibwo ubasha kumenya ni muntu ki, aba atandukanye n'uwo bavuga, kuko abantu bavuga uko ibo bashaka, cyangwa se aba haters nyine, abanzi, baba bavuga nyine uko. Table ifite nk'intebe 10 kugira ngo wenda n'amafoto, kuko uyu mukameramani azazana na drone, amafoto aba ari smart. Asa neza. Yeah. Pana bya Kandi bindi abantu abantu bakabikorera rimwe, reka biriya kubikorera rimwe bigabanya na dépense. Bro, natinze. Ah, Yona. Bimeze bite? Fresh kabisa. Ibintu ni sawa. Lisi. Yona. Gusa bimeze great. Muraziranye? Eh? Muraziranye? Ahubwo se we muraziranye? Yego kose. Wallahi. Niwe dufitanye. Naje natura. Uyu nguyu uramuzi, mwana? Umuzi sana, ahubwo se umuzi? Imishumi yanjye yatari, mwana, bro, twagiye ahantu henshi, twagiye amashusho ya dani. Ibyo se? Okay. Ntabwo Sasa nari nzi ko muziranye kweli. Wallahi. Uyu nguyu twagiye amashusho ya dani, mwana, mu tubari. Twagiye dukora amashow. Uzi uyu nguyu yakubise akamitsingi. Yona. None se? Uzi akamitsingi, mwana, iyo agafashe kuri araryoshya igitaramo. Reka. Wallahi. Okay. Ku gitaramo uyu nguyu araruzi, mwana. Yona. Uribuka noneho cya gihe, cyangwa wa mwese bamwe aratandukanye, nako ntabwo mukivugana, umwe mwashwana mu kabari, urabyibuka cya gihe mutanga saa 8 mwashwanye byataye? Nta kintu wowe bari buguhe, nta kintu uri bufate. Hari abasore bahari, ariko nta ndaza kugafata, mwana. None se, man, bro, wari wambwiye harya ngo tubone. None se muziranye nk'imyaka ingahe wenda? Ntabwo ari imyaka myinshi, ariko iminsi mike tumenyanye. Akora umuti, ntabwo muwamumbwira. Mumbwire. Akora umuti. Yakora umuti ko. Ah. Aho se ni hehe mwari mwagiye kubyinira? Urumva nyine ni umufriend tu. Yona, none se mwari mukomeye? Adona, ahubwo mbwira nka cyagiye ejo bundi duherukane saa 8 za nijoro, ko nibaje ahantu ugiye gutaha, noneho birancanga kabisa. 8 z'ijoro? Ibaze nka Paul, buriya mwapfuye iki? Saa 8 z'ijoro? Paul. Nyine ndi kukubaza, banza umbwire, mwana, uzi ko duherukana wa munsi ari nijoro, twese twabaye sana. Nka Paul, buriya mwapfuye iki? Kandi yari ashaka kuguterera ngo aguterere hanze. Uzi ko sha nawe wararokotse kabisa, warokotse byinshi. Oya. Meze nk'iya None se mwari mwabaye hehe, mu kabari? Man, uyu nguyu Oya. yagufatiye icupa gutya, Oya. akubitaho umuzinga byose ako kanya. Ku mutwe we cyangwa mu kanwa? Ese ubu uri kumva ibiki, man, wowe? Nyine urumva se noneho Yona. Ndebera cya kigabo none wari mu byiniro kiri mu kumpamagara buri munsi ngo ninzane wa mukobwa, urumva, ngo ninzane wa mwana, ngo ninzane wa mwana, ngo wa mubaby, man, ngo ni sawa kabisa, ngo wa mubaby, man, ngo ni mwiza. Uyu ni iniga yanjye, man, uyu nguyu ntari bigiye. Ibi nta kibazo cye. Noneho murakubita umuziki mpaka babawuza. Bro, noneho aragenda akakubawusingira neza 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 ku mugabo hariya. Umugabo agenda uyu asigaye ampamagara, uwo mugabo asigaye ampamagara buri munsi, buri munsi. Kandi uyu naramubuze mpamvu twatandukanye n'ibintu bya saa 8. Ashaka pasi. Upazi kandi aho cyangwa waravuze. Uri kumwita Disa? Disi. Oh. Ntiye turaziranye, man. Imagine njye ko ako kazina ntakazi. Waraye. Ako kazina ntabwo. Njye turaziranye, keretse niba mwabonanye ahubwo man baba type ntabwo bari kuza ngo nanjye nimwere. Baguha akantu ko kunywa. Nta tuntu ni ibifana. Baguha akantu hano. Jamaa, ndazi se ko ntari bukoreho. Umva ese none Paul, man, mugeze Ntayo nje. Utagora ukazi. Ese mugeze muri bangahe ubu nyine? Biri kwande noneho ko nasha nawe wahinduranyije benshi kwi. Hanyuma se, oh, wumva burya ugera no mu kabari? Oya, urumva. None se noneho igitangaza ase kuri guhakana cyangwa uri kumutinya? Uyu mutipe ni indiga yanjye, ni igihe turaziranye. Wapi, ntabwo antinya. Eh, ari gutinya ibiki, mwana? Oh, noneho Umva serivisi. Urashaka kumbwira ko mwakundanye? Njye ntabwo twa, reka reka, njye dukundana. Uyu wa uyu mwakundana, mwana, uyu iri ni ijari mu mwana tabaho kiri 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 uzi noneho Nona. Iyo None. Noneho bigeze nko mu masaa ngapi gutya, saa gutangira saa 7 aho ngaho rero. Abantu aryoshye ibirori kabisa. Cyokoze nanjye nzamukodesha umunsi umwe. Wowe uzamukodesha nko mu biki, kuko ubyina? Nyine wenda nabikoze nk'akarori, mana, araryoshye. Yona, Yona. Ese? Okay, ntacyo. Man, kuri kumutinya kabisa. Umva. Ah, jewe ndi Oya. kumva. Mbere yuko tujya mu by'akazi kwanza, man, bro, ubwo none se kubera ko utabikubwiye, njye nibyo ndi kwibaza, Ese ubundi yakubwiye iyi phone ndayimuguriye naze ntabwo uzi ahubwo namuzi, man, nuzahura muri Alex ntabwo ariwe wayiguze, niwe wayitumye, man, bro. Yamugize gute? Twak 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 twak, ahita yimwoherera. Ntabwo ndi gutangara uburyo muziranye utamuzi neza gusa. Urumva narinzi ngo ndamuzi, ariko Uyu nguyu yararenze no kutamuzi neza. Uzagerageze umunsi umwe muvayibingane, bro. Uyu nguyu ni hatari hatari. Umuntu ni mugari, ariko reka nkwereke, bro. Uribuka igihe, baby? Ntabwo, uretse, rekera, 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 itonde, itonde, itonde. So kwifotoza ntabwo bigikunze. Uwo twifotozanya twari bujya kuri save the date. Kubera iki, imana? None se uranyima akazi, bro, kandi wampamagaye imana? Bro, urakoze kuzana iby'ingirakamaro. Hanyuma wowe reba hano, reba hano. Mwana, ko ndeba mu rusaro bari muri fight? Reba ndebe, tuzabona ikindi. Ko muri fight bimeze bite? Babiretse se njyewe? Ukoze wowe, uzi ibintu ukoze wowe? Ibiki kandi? Uzi ibintu ukoze? Man, ndekura, ndekura. Uzi ibintu ukoze? Ndekura, wisuzugura gutyo, wifata gutyo, reka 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 reka. Uzi ubukwe? Uzi ko uriya ari umugabo wanjye unyiciye ubukwe? Wowe uzashaka, ndumva nakurangiza, ndumva nagusoza wowe. None se ubukwe bugute njyewe ko? Uzi ko uyu ubwiye ari umugabo wanjye wakikogiwe? Uzi ibintu ukoze? Pole. Ndumva Pole, njye ntabwo, none se njye nari mbizi. Reka reka, ndekura. Yona. Ndekura. Urampemukiye wowe. Ndekura. Urampemukiye. Ndekura, man, ndekura please, ndekura please. Funga umunwa mbanze nkubwire. Ndekura. Uri umucuraguzi wewe. Hey. Uri umwicanyi ntabwo. Mbese nicyo utakoze? Uyu Ibyo munwa navuze wawe byose ntabwo wabikoze. uzagukoraho, uyu munwa wawe uzagukoraho. Ibyo navuze byose ntabwo wabikoze. Yona, ibintu nkoreye wowe urabizi, wowe urabizi wowe. Ndekura wa. Urabizi, uzi ukuntu umpemukiye? Nari ngize amahirwe, nari mbonye umugabo. Yego. Numva nakurangiza. Utangiza, utangiza. Nakwica. Njyewe ntabwo Uranyishe ubukwe nasa. None se by'uko byaba bigenda bizi, reka kuraho wana.